Hi guys, nizere ko meze neza aho muri hose. Niba uri mushyashya no nge nitwa Cyusa Edos. Guys, muhaye ikaze we mushyashya, funge video yanjye bwa mbere ukareba Imana y'umwijuru ikomera umugisha, haba musaba ko wakora subscribe warangiza ugakanda kuri ako kazagira kare ku Rwanda kugira ngo igihe cyose na uploadinze video uzajye ubona ka notification. Gashimira nawe usanzwe ureba video zanjye ugakanda like, ukama comment, ugasharinga inshuti zawe. Imana y'umwijuru ikomera umugisha. Rero muri rusange mwese mbasabiye umugisha ku Mana. Ngazi rero we mushyashya no kuri Cyusa Edose twigira ibintu bitandukanye cyane cyane twibanda kuri fashion aho turebera aho tureba uko wakambara bigenye n'imiterere yawe nkuko tubizi ko umuntu atagira ute adahuje n'undi uko ateye nkuko tubizi ko abantu duteye bitandukanye hari abateye nka pome hari abateye nk'ibisabo hari abateye nka rectangle hari abateye nka triangle rero ibyo byose ntabwo umuntu wakambara umwenda umuntu uteye nka rectangle yakambara umwenda umeze kimwe nk'uwa triangle ya rero niho uzigira kwambarira imiterere yawe nimba utazi uko uteye wagenda ugasubira inyuma muri video nabakoreye ukumva ibintu byose amashepu agiye atandukanye uko ateye nawe ushaka gukuramo iyawe. Ikindi hano niho twigira kujyanisha amabara kubera ko ahanini cyane iyo umenye iyo umaje kumenya kwambara imiterere yawe ukamenya kwambara amabara kuyajyanisha aho ngaho ikintu cyo gutsinga ikintu cyo kuberwa aba wagitsinze rwose. Rero hano niyo usigira kujyanisha amabara ise iribara iri n'iri naryambarana n'iki iribara iri n'iri naryambarana n'iki niho ngiye kwahera urugero nk'ishati murabona ko harimo amabara y'umukara n'ipantaro y'umukara niyo mpamvu se tireka nze mbereke nambaye ayandi mapantaro mbona bitari kuvamo cyane ariko nshyize umukara mbona biri kuba ibintu by'ibisirimu cyane utubara ducicitse utubara twijimyemo ukuntu ni amabara y'abasirimu rero niyo mpamvu nabonye ati ishati reka nshyireho ino pantaro y'umukara. Rero hari n'ayandi mabara rwose wajyanisha n'ipantaro y'umukara n'ayandi mabara nashyiraho kuri iyi pantaro nk'ipantaro ya kake yajyaho ipantaro ya shokora yajyaho kwa hano yo mutubare twa shokora ndumva ari ibyo ngibyo. Rero guys hano niho uzijya nyine kujyanisha amabara. Ikindi hano niho twigira ubwiza. Ese ni gute wakikora makeup ku giti cyawe wibereye mu rugo utarinze kujya gutanga amafaranga mu mujyi? Ikindi ese ni gute wamenya type y'uruhu rwawe cyane cyane twibanda mu maso kwako mu maso niho harushya abantu niho usanga abantu benshi bahangayikiye ushaka no kwisiga amavuta y'ibihumbi 10 mu maso ku maguru wisigaho gikotori ya 500 rero aho ngaho niho tureba cyane cyane kuma mu maso amavuta wakisiga nayo utakisiga bitewe na type y'uruhu rwawe. Ikindi hano twiga ibintu bigiye bitandukanye dufite groupe twigiramo ibintu bitandukanye cyane cyane twibanda kuri sport tugabanya ibiro kugira ngo turusheho kuba fit. Ikindi tukareberamo na fashion muri rusange turaganira tugahana ama ideas y'ukuntu twakambara tukaberwa. Tumaje kwiga amabara rero tumaje kwiga amabara atatu muri iyi minsi turajya kuri indi bara rya kane umva amabara ubundi muri iyo groupe tuzafamo ibintu byitwa amabara y'amasirimu n'atari amasirimu tubimenye ibintu byitwa kujyanisha tubimenye ibintu mbese ibintu byo gusirimuka muri rusange. Rero hano niho uzabyigira guys. Icyo gusaba rero hano kuri Cyusa Edose nta kintu na kimwe utazahaburira twigiraho ubuzima. Ese ni gute wagira ubuzima bwiza kandi buzira umuze? Twigira ibintu bigiye bitandukanye ntago nabivuga ngo mbirangize. Ikindi nakubwira ngo ntuzakora amaso yawe kuri Cyusa Edose. Nanjye icyo mbasezeranyije ni uko ntazigera mbatenguha n'umunsi n'umwe. Ubu tugiye kujya tubonera video buri munsi uko bukeye n'uko bwije uzajya ujya ubona ujye kubona video igezeho. Rero icyo musabye ni uko uzakomeza kuguma kuri Cyusa Edose. Gazi rero hano ntago nabura gushimira buri umwe wese witanze wanyeretse urukundo. Thank you, thank you, thank you. Ikindi
ncuruza amashati meza, amapantaro meza, cyane cyane amashati. Umva wanyandikira kuri iyo nimero amashati, ishati nziza nk'iyi, ishati ni nziza. Nimba ushaka kureba amafoto neza, amafoto meza y'iyi shati, ujye kuri Instagram urayasangaho. Instagram yanjye ni cyusa eduse, TikTok ni cyusa eduse. Guys, rero tudatinze reka dutangire video yacu. Guys, rero reka dutangire video yacu. Uyu munsi ntabwo tugiye kuvuga kuri fashion, uyu munsi ntabwo tugiye kuvuga ku buzima, uyu munsi tugiye kuvuga ku bwiza. Rero tugiye kuvuga ku bwiza. Hari amavuta abantu benshi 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 acanga, hari amavuta. Umva, ayo mavuta abantu benshi araducanga kandi burya nitumara kureba twese tuyasanga abantu benshi twisiga amavuta atari ayacu. Aya mavuta rero ni ayahe? Ni amavuta ya Vaseline. Amavuta ya Vaseline. Iyi Vaseline rero abantu benshi tuyibeshyaho cyane, kubera ko iyi Vaseline iri mu bwoko butatu. Hari izi Vaseline zakorewe abantu batatu, abantu bafite uruhu ruri uruhu rusanzwe nyine ruri mwayene nyine, ubwo n'imibiri yombi. Abantu ba kabiri ni abantu b'inzobe, abantu ba gatatu ni abantu b'igikara. Rero ugasanga umuntu w'igikara agiye aguze iyi Vaseline ugasanga simukoreye. Rero ugasanga umuntu w'inzobe agiye aguze iyi Vaseline simukoreye. Guys, iyi Vaseline ni nziza, ni nziza, ni nziza, ni nziza. Kubera ko iyi Vaseline muri bwa bwoko bw'amavuta twize butatu, iyi Vaseline ni brightening. Kubera iki? Brightening ni amavuta atagira ikintu na kimwe ahindura ku mubiri wawe, atagutukuza, atagukesha, ahubwo afata rwa ruhu wari ufite rwawe ikaruzanamo akantu ko gucya. Ukuna gucya, tuvuge ni urugero, gukesha lightening iyo ikesha uruhu ugasa inzobe, ugasa nkaho usama inzobe. Noneho iyi Vaseline ila brightening nyine uruhu bright irakesha ukuntu ikesha, ifata rwa ruhu rwawe nimba wari imibiri yombi, ukaba imibiri yombi icanye nyine, ibona koko, ubona koko kuri imibiri yombi ikeye ukuntu. Nimba uri inzobe ugacya ukaba inzobe nyanzobe nyanzobe nyanzobe. Nimba uri igikara cyawe, umva hari abantu bafite igikara cyiza cyiza wagira ngo nta nubwo ajya ajya kuzuba, nta nubwo aba mu Rwanda. Rero izi Vaseline ziri mu bwoko butatu, hari amavuta ya hari iyi Vaseline y'imibiri yombi, hari iy'icyatsi, ngenda bashyiraho amafoto, hari iy'icyatsi y'abantu b'igikara, hari n'iy'umuhondo y'abantu b'inzobe. Noneho iyi Vaseline nta kintu na kimwe ihindura ku mubiri wawe, nabibabwiye. Ikintu ukora ku mubiri wawe ni ukugira ute? Ni ugufata uruhu rwareba nk'aha ngaha hanyu, si imibiri yombi, ikahakesha neza, hagasa imibiri yombi ikeye nyine. Ntabwo sinzi ukuntu ndi kubivuga, nimba murimo murabyumva. Hari gucya kwa hari, iyo wakeye wakoresheje amavuta ya lightening uracyuka inzobe mukunda. Ariko iyi ngiyi iyi Vaseline uracya nyine ukabona kuri uru rwawe. Noneho ikindi, ihindura uruhu shokora, kandi sha uruhu rwa shokora aba ari sawa, aba ari rwiza, ubona umuntu atanabaho, ubona ari umwana wo mu bakire. Rero iyi Vaseline ushaka ko igukesha cyane uruhu rwawe rukaba shokora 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 nyashokora, ugira ute? Ushyiramo aga serum. Hari serume rero nziza, urugero hari serume ya Icona njyewe naguze, niyo mvangiramo hano ya y'indimu. Serume ya Icona y'indimu niyo mvangiramo hano kugira ngo ndusheho kuba shokora mukunda. Noneho hari na serume ya karoti, ubwo byaterwa na serume wowe ushaka. Serume ya Icona njye ikintu nyikundira nuko no muri farumasi bazicuruza, nuko aya mavuta ya Icona bayacuruza muri farumasi. Niyo mpamvu navuze ati ibi bintu bishobora kuba byizewe, ashobora kuba yizewe kubera ko babicuruza muri farumasi. Rero udabonye iyo Icona wagira ute? Wagura indi serume ku ruhande, ariko bibaye byiza yaba ari iyi ndimu cyangwa karoti.
byaba akarusho cyane akaba ari ya karoti. Serume ya karoti ifitemo ukuntu iki ikesha mu kuntu uruhu. Noneho kugira ngo ube shokora nziza nyine nziza ya mva nziza ariko washyiramo ako gaserumu. Noneho ikindi ntago kwisiga gutya, ntago gusa neza mu maso ari ukwisiga amavuta y'ibihumbi 50. Njya mbibabwira ntago ari ukwisiga amavuta y'ibihumbi 40. Iyi shokora igura amafaranga 300,000 nimba atari 3,500. Hari naho bayigurisha 2,500 ahandi baba baranguza amavuta. Wishyiremo ako gaserumu cyangwa ntugashyiremo. Uko wayishyiramo kose ariko umuntu uyishyizemo, washyizemo iyo serume n'utayishyizemo impu zabo ziba zitandukanye. Washyizemo serume bikeye cyane waba wayishokora nziza cyane, noneho utashyizemo serume wa shokora ibiri munsi nyine ya wa wundi washyirenzemo serume. Guys rero ntago amavuta ahenze cyane ari yavuga ngo ugire uruhu rwiza wapi. Usiko hari n'abantu bisiga ari amavuta ya sinema muyazi yanditseho ngo siri ya karoti akabakesha agasa neza kandi sirigura ngaze 500. Rero biba byiza iyo umenye utuvuta twa makeya akaba ariko wisiga ukabanza ukagerageza kugira ngo ngende ubatura amavuta y'ibihumbi 30 wageza mu rugo akanakwanga ukayitereka hariya ku ruhande. Ikindi abantu bajya kwisiga amavuta ugasanga umuntu afashe karolayiti ashyizemo gereserine ya karolayiti rwose birana ntabwo ari byiza. Ni wahandi usanga wazanye amabara hano ahangaha. Noneho ikindi kintu ugomba kumenya kuri ano mavuta ya vaseline, ugiye wisiga amavuta atukuza anyine agira whiteninga uruhu rwawe, gerageza byibuze utunga ino vaseline. Niyo mpamvu nakubwiye ngo ni umuti. Baze ko banayicuza muri farumasi ni umuti. Impamvu ari umuti, bibaye byiza kugira ngo utazana twa tuntu twa hano ugira ute, ufata iyi vaseline ukajya uyisiga byibuze nka gatatu mu cyumweru. Ya yandi wisiga ya whitening nyina tukuza cyangwa kesha uruhu ukayisiga gatatu nanone mu kimwe, kuko tugira iminsi 7. Biba byiza iyo wagiye ukoresha gatatu mu cyumweru, ya yandi ya whitening ukayakoresha kane mu cyumweru, ubwo ni iminsi 4 ayanga y'iminsi 3. Nibwo udatukura cyane ngo uzane twa tuntu twanga usange hano hagati ntago hari gusa na usanga ahangaha ntihari gusa nanga. Bibaye byiza rero kugira ngo balansinge uruhu rwawe wakoresha ivaseline. Aba arahumura pe arahumura ahumura nka kabiswi, abantu bakunda biswi. Rero ivaseline menya ngo ugiye kugura vaseline yihe, nimba ufite nimba uri inzobe genda ugure ya vaseline y'umuhondo iri mu icupa ry'umuhondo, nimba uri igikara uragura imibiri yombi sore uragura iyi vaseline, nimba uri igikara uragura vaseline imeze gutya ariko iri mu gicupa cy'icyatsi. Uyifata ngo uri igikara ugiye kugura vaseline yinge, oya yashokora ushaka ntago imbona, kwa gucyo ushaka ntago ukubona. Wowe fata amavuta yawe aba ariyo wisiga. Imibiri yombi ni iri inzobe ni iri mu gicupa cy'umuhondo, ndaza kujya mbashyiraho amafoto. Igikara iri muri mu icupa ry'icyatsi. Nizere ko muri tayari kubyumva. Ubutaha nzaza Amerika iyo serume ya Icona kuko ni nziza cyane, nako ituku ntose muri warangiye nuko imana ntasa ahantu hose. Ni nziza ko ga serume pe. Bacuruza n'amavuta yayo ya Icona ya. Baba afite amavuta ya Icona ya indimu na serume yayo na creme yayo, bakagira ya karoti serume yayo na creme yayo. Aba ari sawa cyane rero nk'umuntu ushaka gucya cyane creme ayisiga ninjoro agiye kuryama. Guys rero nizere ko musobanukiwe n'aya mavuta navuze ati rekanya koreho, kuko abantu benshi ukajya gusanga wenda bagiye nko kwigurira akantu mu mugi umuntu w'igikara cyane akiriri aje afashe aya mavuta. Rero hakaba hari umuntu utanazi ko ari icyatsi y'umuhondo n'abaho habaho kandi n'ay'abantu bagiye batandukanye. Guys rero video y'uyu munsi naha irangiriye, katurangirize hano
gusa ndakomeza kubashimira uburyo muri kunyereka urukundo, uburyo muri kwitanga. Imana yo mwijuru ibamere umugisha. Ikindi mukomeze musharinge video zanjye zigere kure. Guys, nimba uraje kureba video yanjye pe, nicyo njya mbasaba, ukavati reka muteze imbere, nkande kuri like. Icyo kiba kibaye umva utarinze, hari n'abantu nago nabarenga, hari n'umuntu urageza kureba video akabyibagirwa cyangwa ikayita ivamo. Noneho rero wowe igihe utangiye kureba video yanjye, kanda kuri like, kuko iyo ukanze kuri like abantu benshi ibageraho mu buryo bworoshye. Ikindi fata link yanjye wishyire kuri status yawe, byibuze abantu 100 cyangwa 50 bagukurikirana. Sinzaburamo abantu 10 cyangwa 5 baza kunkurikirana, baza kureba ibiganiro byanjye. Mureke twongere views, ujye ureba video irangize, kongera amasaha nyine, ujye ureba video yawe, iyi video irangize, nturangiza usharinge inshuti zawe. Kandi niba utaranakora subscribe, umfasha uyikore. Ikindi guys, wankurikirana kuri social media na Instagram ni Cyusa Educe, niho nshyiraho amafoto yanjye yose. Ikindi kuri TikTok naho nshyiraho amavideo. Ikindi uramutse ushatse amashati meza n'amapantaro meza n'amakanzu meza n'amajipo meza, wanyandikira kuri iyo nimero, ukansanga mu mujyi nkorera hara mu mujyi haruguru kuri la station yate iri haruguru atedemiridakora. Uhageze wampamagara nkaza kukureba nkagufasha. Ikindi ndana postinga kuri status zanjye, uramutse ushatse kujya ureba status zanjye kugira ngo urebe amashati na postinzeho buri munsi. Wagirute wayifata niyo nimero ntangu savinga munoza kuri telefone, ukatubona nyine ukajibona status zanjye. Ikindi ndabakunda, ntago nabura kuvuga ngo ndabakunda. Ikindi ni uko wabwiye ijambo ry'Imana ari kumfasha muri iyi minsi kubara ibice 29, ibice 23, umurongo wa 19. Ni ibintu mugende muhasome, ni heza, ni ijambo ry'Imana ryiza riri kumumariza muri iyi minsi. Ndabakunda rero, hari ikindi nibagiwera. Nta kindi, waba uri hanze nkohereza imyenda. Ejo bundi nagiye kohereza umuntu muri Kenya imyenda. Rwose umuntu uri hanze ntazagira ikibazo, hazagira ikibazo, ndahari ku bwanyu. Rero mureke turangize video y'umunsi. Bye bye.